Nicyo unenga kuri The Ben, nicyo unenga kuri Melody. The Ben ndamunenga gushishura, icyo ni cyambere. Ongeraho Bruce Melody we ugarayikwibwirira ngo we gushishura nabwo ari ikibazo cye. Adamuze ko nandirimo nimwe ngira urabizi. Kandi noneho ndikweretse none se twagiye kuririmba umuntu aririmba iki aca amarenga. Yasha amaji nk'ukuntu uretse banze nkuraburize neza. Ashaka gukundwa na bose uri amafaranga. Hoya nkuko nakubwiye ngo nkundura we nkundura ariko amaji gukundura ngo niki none urukundo ngukunda uzi indirimbo yawe amaji uribuka igihe naririmbiye DJ Adams huzuza igipfumo hayi hora akazifatira ku muziki nyarwanda urabyiga iyo ndayizi nayo ariko ntabwo ari indirimbo nawe urabizi amaji wowe amaji uri umuregende ikintu DJ Adams abakoze ubu ngubu ababigukuyeho ntabwo ubunyamakuru ngo mukuyeho ntabwo kanya ndi uje kuri radio okay nduri hano habaho umuntu kumva ibyo ushobora kumva ibyanjye cyangwa ngo ukanyumvisha ibyawe cyangwa ukaguma n'ibyawe nanjye ngaguma n'ibyanjye naho kuvuga ngo ndi negative ndi positive ndi ibiki ibyo nta kintu bigufasha cyane ko n'ubundi reka nkwereke amajyezuru cyane ngere mbibasubiriremo ntago muzigera mwumva araho nasabye akazi nta muzigera mwumva araho nirukanwe narayibabwiye ari impamvu zanjye kandi nta numwe muri bo dufite icyo dupfana bisaba gukora ibyo ukora uko ugomba kubikora none se amaradiyo nkoraho yose ko bavuga ngo ndi umwanzi w'abahanzi kandi amaradiyo nkoraho yose ari amaradiyo nkora ibiganiro bya muzika mutekereza iki hari abantu babona uko batabibona iyo ngiye muri studio ama-studio yose nkuremo ko bambwira ko ndi gukora indirimbo ubwo nzakora ni gutyo bakubwira nyine niko bakubwira hanyuma zikujyayo nawe niko bakubwira nawe niko bakubwira njyewe ugiye guhembwa wowe ujyayo ugiye kuyapfusha ubusa nese amaji ntabwo ahembwa ni wowe umpemba oya DJ bivuze iki DJ ni iki ni ibintu DJ ese ubundi disc joke ziki mu magambo arambuye ni disc joke sasa rero reka mbabisobanure DJ icyo ari cyo habaho aba DJ babiri bonyine reka bibasobanurire DJ wa mbere nyine ni bose ni DJ 1 uri DJ 2 banza byombi Jendi byombi mbega deba nkunze ayuwe okay Jendi byombi ngiye kubasobanurira ariko mushifata umwanya nanjye ndibo kubaho umwanya mukavuga abantu muri hano mutapinga DJ Adams asobanura mutapinga DJ reka ibintu bimwe muri ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu mugombera no kubaza ni ibintu ushobora no kujya kuri Google ukareba ariko reka mbaze mbigusobanurire DJ wa mbere ni uriya bariya bacuranga mu tubari muri night club hehe umuntu ushobora gufata indirimbo akayivanga n'indi ngo ni DJ wa mbere DJ wa kabiri ni umunyamakuru uwo ari we wese cyangwa se umuntu ari wese ukora ikiganiro ariko noneho gishingiye ahanini kuri music ngo nawe aba ari DJ ni gutyo abo nibo ba DJ babiri babaho bihakana ufite kandi smartphone nanjye ngiye kukubwira uburyo bw'abahanzi barenze babiri bitandukanye yego abahanzi baririmba gakondo abo ni bamwe sobanura umuhanzi sobanura umuhanzi ngiye ngusobanuriye DJ n'umuntu wakoze igihangano n'uwakoze igihangano none ese nimba narahanze ibintu nkabihanga wowe ukaza ushaka kubihangura I told you okay tubwire kote yawe guhanga no kugira tubwire ko uri gukoresha ubuhanga ugahanga ikintu kikaba ikindi amaje kumenya ko mwebwe mudahari DJ Adams ntago yabona icyakora ntago yabona ibyo acuranga thank you sorry boss mwamuhaye akazi naze ko maze imyaka yose nazo ncuranga nagomba oya ntago bacuranga ariko bavuga ukabona topic of the day ukwezi kugahera urumva abahanzi badahari ntago njya mbavuga no be a little bit difficult for you kabano ntabwo ajya bavuga arabasebya I don't nta numwe nari nasebye kubera ko usebanya barumva ari numwe bagiye kurega ngo namusebye namwe abantu muri comment murabyemera Majid Black ntago ari umuhanzi namusebeje reka mwibaze ikibazo ko mbita abahanzi bari wagiye kurega ko namwise umuhanzi bamumenye kuki
Njyewe ndashaka abantu muri comment batubwire bakirezi n'abandi. Mutapinga, Aba DJ mutapinga, Black ntabwo mutapinga, mumwemera. bari hano mutapinga, Abantu bari 200 baraje hano, wallahi. Mutapinge. Topic iraryoshe we. Adams indirimbo iri kubigukorera muri iyi minsi ni iyi. Ya hehe yo mu Rwanda yo hanze. Yo mu Rwanda. Yo mu Rwanda iza Buravan turavugiza zirankorera iza Jules Sentore zirankorera iza Victor Rukotana zirankorera iza Jules Sentore iza Alain Sano ni ayo musubiyemo kabiri. Nta kibazo. Inde nsubiyemo kabiri. Joya nta kibazo hari niyo yashatse za Ruti Joel zirankorera n'ubu yamusubira. Nabo ngabo n'abandi ba Mike Kayihura barankorera bivuze ko King James ntabwo mwemera. Anje Kayihura numwemera. Anje Mutoni yarankorera uri ari undi mukobwa nibagize ariko nabarahari ruga ni Kagaju bita Kagaju arankorera aho saba abanyarwanda washaka n'abadebeni n'aba Bruce Melody na Debeni nago bankorera kandi ntago bemera wavuga ko atari abahanzi rega mani ariko nta kigenda cyabo Faximani Kanajya mubwira abanyamakuru ngiye kukurambikaho ikiganza no munsi ndambikaho ikiganza ndashaka kugira ngo nkurambikeho ikiganza ndashaka umbarize DJ Adams ubwo avuze ko Bruce Melody na Ben batamukorera umubaza ikibazo cyiza cyane cyangwa ibibazo nka bibiri byiza asubize kandi mu abandi mu meeting turagaruka kwa Amagi turamugarukaho nyuma Thank you. Topic ni Amagi Thank you Adams nicyo unenga kuri The Ben nicyo unenga kuri Melody. The Ben ndamunenga gushishura icyo ni cyambere urugero sha bro osora shakomera kuzi kandi atwe ko ufite fact no hera kuri ya indi ya gospel ndi bari mwami wanje ibintu nk'ibyo ngibyo urayizi dore ndaje wese muri Uganda ni ibikora ku no cya gospel kugira ngo nabyemere kwiba mu izina rya Yesu ishakiya kwa Eugene yitwa Angela ugenda uyishake yibye gospel yibye secular ijana muri gospel ntabwo ariyo noneho ongeraho Bruce Melody we ugara yikwibwirira ngo we gushishura ntabwo ari ikibazo cye icyo ni byinshi ntabwo ari suko mbanga nk'abantu nangiye ibyo inanga bimwe mu byo bakora ariko nk'umuntu nka Bruce Melody ni umuntu ushobora guhura tukicara tugasangira The Ben the same no Amagi urimo kubivuga gutyo natshobora kwicara tugasangira topic yazamo music akazamo gutandukana nkuko ashobora kuba ari umuyisilamu ndi umukristo cyangwa ndi umukristo akaba ari umuyisilamu bimwe tutabyumva kimwe ariko nk'abantu nta kibazo naguzigera wumva mubwira ngo umugore wawe ni mubi ngo sinzi ngo wowe nta mugore ugira naguzigera wumva mvuga ngo kanaka gutya wapi ni ku ndirimbo gusa naho ngarukira nta kindi ndasoje wowe okay nyine turacyari kuri The Ben na Bruce Melody okay sobanurira iterambere ryabo umwe kuri umwe uribona gute Jye ku giti cyanjye bose uko kuvuga ngo jye kuba Adams jye mvuga ngo nagomba mbemera nago bivuze ko abandi bantu bari mu gihugu batabemera baranabemera cyane byahatari ariko jye kubatandukanya kuri jye ni mu buryo bworoshye cyane jye nshobora kukubwira mu buryo butandukanye uko The Ben hari ikintu arusha Bruce Melody Bruce Melody hari ikintu arusha The Ben Bruce Melody arusha iki The Ben barusha iki reka nyine tuza nkubwire ngo kubwira utuntu wenda we buri wese araza kwemerwa gukuramo ibyo we yumva Bruce Melody ni umuntu wa mass market iyo bavuze mass market turimo kuvuga isoko ry'abantu nyamwinshi bivuze ko we ashobora kujya kuririmba nk'ahantu bari butange sim card za MTN cyangwa se za Airtel cyangwa se bari bucuruze inzoga nyinshi hano bari bucuruze ibintu nk'ibyo ngibyo hano nyine mu baturage basanzwe mu gihe The Ben we ari umuntu ushobora kujya ahantu hari abantu bari bufungure konte za banki abantu bari bugura imodoka abantu ngabo nyine hari abantu bari corporate hari n'abandi ba mass market aho ngo abantu babiri batandukanye bivuze ko none iyo tugiye mu ndirimbo The Ben we yikorera indirimbo ziguma ku mutima zikamaraho igihe kirekire mu gihe za Bruce Melody ari zikubita ako kanya wenda nubwo zava mu nzira ariko hari icyo zakoze muri ako kanya ariko zigahita ziva mu nzira bivuze ko ubu ngubu ushobora gushaka indirimbo za Bruce Melody za kera ukumva zitaryoshye ariko ushobora gushaka iza The Ben ugasanga nizo za kera nubwo bavuga ko adakora indirimbo nyinshi ariko ziracyahari n'abantu baracyazibuka so umwe ari corporate undi ari mass market nibyo ngibyo soma comment hasi ntabwo tubisoma tujye kubisoma DJ Adams you have a point komeza ubaze Faximani
you have a point hanyuma wowe okay nuwuhe muhanzi mu Rwanda uvuga uti uyu nguyu yazamura idarapo cyangwa yazamura idarapo ry'u Rwanda uvuze ko Melody utamwemera na The Ben ntabwo mwemera kuri wowe apana abafana ibyo nakubwiye ibyo kuzamura idarapo ibyo ngibyo mwe muretse gato nakwirwa nabitekereza ibyo byose ni nk'amavubi ni nk'ibindi byose nta hantu biri ni ukubesha nta darapo rizamuka bari bakwereka video z'ibitaramo bakoze i Burayi uyu munsi babikweretse uzabinyereke igitaramo kimwe wenda tubona video ku kibuga cy'indege tukabona video abakobwa babakiriye ku kibuga cy'indege wari wabona video y'igitaramo bakoze ngo ngiki gitaramo hano hari hahi iyo nuyizana ubwo ngugo tweza tumenya ko hari haba hahi none baza Dumba wenda we yibera hanze iyo ngiyo umubaze ngo ibitaramo bakora iyo ngiyo babikorera ahantu hangana iki cyangwa babikorera hehe okay urabyumva yego noneho ikindi urabona niba hano mu Rwanda bisaba kubesha abantu ngo turaza kurwana turaza gukubitana turaza gukora iki kugira ngo buzuze arena kutumbwira ko home ground utashobora kuyuzuza ukajya kuzuza muri away match mu buhe buryo Canada niho hari abafana benshi cyangwa si Burayi niho hari abafana benshi kurusha mu Rwanda okay noneho twari turi kuri Amag the Black ni bihe bintu bitatu none se kugarutsa aho ngaho ubuzi ikindi ubaza kuri abo ngaho oya nyine n'ubundi ariko niwe yari topic n'ubundi ni icyamaje ubona akwiriye guhindura ko mwamubonye aho mukumva ko ari umuntu twamubonye kandi nawe bisanga aramagambo muvuze yarababara rero bibaye byiza wabimubwira byumva biri live ni cyo n'Amag akwiriye guhindura ni cyo umunenga Faxman reka nkwereke ubundi abantu benshi bagendera kuri wenda ku magambo ya president nyakubahwa president wa Republika niwo kubwira ngo umuntu nakuvugaho wowe icyo uzakora niki uzamwima amatwi wikomereza ibyawe urumva sasa rero icyo ngicyo niba kimubabaza ubwo kizababaza abantu benshi kubera ko ubu ngubu hari uri babazwe na Bruce Melody hari uri babazwe na The Ben hari babazwe na Tom Close hari babazwe n'abandi wenda ngenda avuga ko ibyo numva atari byo so niba komeza kubabara gutyo ibyo birabareba I don't care that ko giye ibyo mba navuze mbivuga nkanjye ku giti cyanjye nagomba nabwiye abantu ngo Bruce Melody mwange nagomba nkubwiye ngo anga The Ben nagomba nkubwiye ngo anga Amag kwera ko abo bose turimo kuvuga bafite abantu bo bafashwa n'ibikorwa byabo DJ Adams nta kibazo yes nasanze ucuruza indirimbo z'abanzi kurusha abahanzi nabimenye ibyo nazo ncuruza nacuruje none se ugiye kuvuga ku ndirimbo y'umuntu ubu urumva utari gucuruza icyo ni kimwe ikindi kibazo mfite ni icya kabiri kuki mu ngero zawe ukunda gutanga muri fact atari kuburamo inzoga rwakaririmba ahantu hari inzoga wongera ahandi naho nabahaye urugero rw'ibintu bya mass market jya wumva ureke kumvirana naguhaye ingero za mass market kuki navuze se simukadi ngo tukicara tugasangira ngo ubundi ibyo ngibyo sasa rero ibyo ngibyo rero we wikumva umvirana agacupa se sawa okay noneho mbyemeye ko ndimwe ikibazo cyabari iki usibye ko wenda atari n'abantu okay DJ Adams yes nakumvisha wavuze ko ntabwo wemera ko Bruce Melody cyangwa ba The Ben bafite intambwe bateje igihugu cyacu ku buryo umuziki wasoka hanze ariko reka ntabwo ndekanywe buriya nacecetse kubera sawa komeza kandi wavuze ngo warize ubundi umuntu wize araceceka umuntu akavuga ndene warangiza ukaza kwama ijambo nkuko naguhaye ijambo nacecetse ni ukuvuga ko wavuze ati bambaze njyewe mba muri Canada ati nshobora kubabwira ukuntu aho bakorera ariko icyo bari bakubajije ati umuziki bafite uruhare rwo kuba umuziki wacu bashobora kuwutambutsa igihugu tukagurisha hanze. I think it was that was the question. Uravuga ati ntacyo bari bwakore, you cannot play nuza away game kandi home game ibagutsinze. Noneho icyo nshaka kukubaza, uremera wowe umuntu umaze igihe kinini cyane muri industry, urumva uremera muri industry muziki muri industry sibaye. Okay, mu muziki yego, music industry. No, not music industry. Okay, mu muziki. Okay. Uremera ko hari igihe abanyarwanda twumvaga indirimbo z'abarundi and then ukumva indirimbo z'abagande, ibyo bintu urabizi ko byabayeho, ubiwemeranya nabyo? Cyane rwose. Aho turimo turavugira, niba ukurikira amakuru urabizi ko Element baba bamuhamagaye muri Comedy Store, akaba ariyo one of platform y'abantu no muri Uganda bahanzi babo babashaka kugeraho nibayigereho. Bruce amaze kujyayo, The Ben aguma ajyayo.
Nejo ndazajyayo muri June. As we are talking right now wavuze amazina menshi sibyo wavuze amazina menshi ariko ntabwo numvikemo Ben ni wamuvuze kubera hari impamvu Bruce Melody ntabwo wamuvuze kubera hari impamvu wasobanuye and then ntabwo wigeze umentioninga n'umuntu witwa Element probably nawe ufite impamvu ariko mu byo byose Element akora urabizi ko right now as we are talking afite Afrima Award of the Year which is you can say best producer of the year muri Africa. Yes. Nicyo byaba misobanura kubera iki ushobora uri muremera ibyo bintu umuntu akabashora kukubaza statement yo kuba abahanzi dufite ubu ngubu barimo baraduteza imbere basora umuziki wacu cyangwa ibintu byacu reka ndeke no kuvuga umuziki basora ibintu ibikorwa nyarwanda ariko ni umuco wacu umuziki wacu ni umuco wacu nagariko bibirasa biriri umuco wacu na music biratandukanye ikinyarwanda ni umuco wa Kinyarwanda ni umuco wa Kinyarwanda ni umuco wa Kinyarwanda reka nkwereke no dijya muzeka mubaze ikinyarwanda ni umuco wa Kinyarwanda Ikinyarwanda ni umuco wa Kinyarwanda Ikinyarwanda ni ururimi rwa Kinyarwanda rw'u Rwanda nyine umuco iyo bavuze umuco wumva iki bavuga imiterere imyumvikanire n'ibindi bintu byinshi cyane abantu baba barahisemo ko ari byo bizabaranga nk'abantu batuye ahantu runaka abantu bashobora kuvuga icyongereza bakagira umuco wa Kinyarwanda cyane rwose katubwihorere ibyo nabyo katubye n'igifaransa ushobora n'izindi ndimi zose nabyo kabyemera ibyo nabyo ndabyemeye nta kibazo umuco n'akantu abantu baba culture nta kibazo ubwo urahakanye ko ururimi atari tabarwa mu muco ni part of it is not nanjye iyo mvuze ko umuco wa Kinyarwanda ururimi ko umuco it's part of it noneho urabyemeye uvuze part of it ariko no part of umuco yes fine aho sawa part of umuco ururimi rwacu which means ko biba byumvikana ko cyane cyane iyo abanyarwanda bumvisha amapiyano bari mu Rwanda bashobora umuntu ushobora gushaka kumenya ikibera muri South Africa bahita bumva ko ari bya South Africa nyine umuntu ubyinya amapiyano DJ Adams ufite imyaka ingahe 50 umuntu ubyinye indirimbo zo muri South Africa cyangwa yumva indirimbo z'amapiyano cyane urabyemera neza ko bishobora kurangira arimo ashaka kumenya urwo rurimi cyangwa ari amagambo y'urwo rurimi yamenyemo byaterwa kubera ko indirimbo igira impande ebyiri indirimbo iyo wumva indirimbo wishimye wumva amagambo yayo iyo wumva indirimbo ubuzima busanzwe biyumvira bigoma gusa ariko uremera ko umuntu ashobora kumva indirimbo atazi ururimi rwayo kubera kuyikunda ukanayikunda n'ururimi akarwiga reka nkwereke rero kubwo bwanjye DJ Adams ngemba numva ko buba aba ari uburyo bumwe nkuko wemeye ko ururimi ari part of umuco aba ari uburyo bumwe bwo gupromotinga umuco w'abantu runaka aho hantu reka nkwereke sasa rero ukuntu bimeze reka ndangize ntabwo ndarangiza DJ Adams ndaza kukurekuranya go ahead niba wemera ko abahanzi bacu basigaye bagenda bagatwara ntabwo nibaza ko kuba international cyangwa gusora ibikorwa byacyo bagomba kubizana muri Canada cyangwa muri Amerika cyangwa muri za Dubai I feel like no kubitwara muri Uganda birahagije kubera nta irishitangirira ku rugo dutangirire Uganda then aho ngaho hazaza nyuma and right now as we are talking Element ari mu bantu muri Africa bameze neza ari recognizable everywhere in Africa kandi bigaragarira amaso y'abantu afite n'ikintu kibiprovinga Afrima Award of the Year. Yes. Kubera iki ibyo bintu udashobora kwicara wowe DJ Adams umaze imyaka 20 niba ari 30 ukabibwira abantu. Kubera iki nk'ibyo bintu niba uri umuntu nawe ushobora gufasha mu iterambere ry'igihugu iterambere ryacu kubera iki ibyo bintu udashobora kubibwira abanyarwanda uri kuri mikro zawe ukababwira ukuntu bashishura gusa. Sasa urasoje? Ndarangije. Okay. Jewe nago ndi gusubize mu gihe kinini ni minota 2 nayo yaba ari myinshi. Icyambere wavuze ko kandi twemeranyije ko ururimi ari part of umuco. Cyo ni icyambere. Icyakabiri nshaka kukubwira indirimbo ururimi nago ruba part of kuvuga ngo indirimbo ni ahantu runaka. Kwera ko R&B ushobora kuyiririmba mu Kinyarwanda wayiririmba mu Giswahili wayiririmba mu Gifaransa kimwe na hip hop kimwe na dancehall kimwe n'andi moko yose injyana runaka iterwa n'ahantu nyine biterwa n'uburyo icurangitse nagwiterwa n'ururimi irimo muri kugira ngo indirimbo yitwe yaho hantu icyo ngicyo ni sinzi ibyo ngicyo niba ubyemera gutyo kubera ko hip hop zirari z'icyongereza zirari ntabwo nabyemera gutyo
none se hip hop nago zihari z'igifaransa zirahari, nago hip hop zihari z'icyongereza, nago zihari z'ikinyarwanda, nago zihari z'igiswahili. Muziki nyarwanda se uzivuga iki iz'ikinyarwanda nose ko mutandika okay hip hop Jay Polly nyakwigendera arazifite, Diplomate arazifite, nande wundi amajuba simbavuze se mundekere nanjye no munota umwe cyangwa ibiri nago ndi bukomeze, nago ndi bufata umwanya. sawa, reka tubitine. Urumva kongera noneho kuvuga ngo Element afite award iyo ngiyo nabihakana nabyemera nakora ibiki nago nayimukuraho, nta nubwo nakuraho kuvuga ko cyangwa se nubwo navuga igihe nka Adams uvuge ngo iyo award igihe nago nyemera, ibyo nta kintu byafindura, nta n'ikintu bivuze, nta n'ikintu bisobanuye ibyo ngibyo. Ariko kumbwira ngo music ngo kwera ko umuntu yagiye Kampala cyangwa ugiye okay hano Uganda cyangwa ahandi nkaho ngaho ukambwira ngo ibyo nicyo bitumye music uvuga ko ari international, warangiza ukambwira ngo iyo ngiyo ngo yijya gurisha ihera ku rugo, n'ubundi Uganda ni nko kumbwira i Burundi, hariya ni nko mu Rwanda, n'ubundi n'ahantu bitandukanye. When was the last DJ Adams? Just a minute we ibyawe nakuretse uravuga. Okay noneho iyo turebye iterambere cyangwa se tukavuga ukwihuta kw'igihugu, tureke igihugu cy'u Rwanda cyo wenda dushobora kugifata tukagiha ibindi bintu bitandukanye n'ibindi bihugu, wenda duhereye gusa kuri twavuga ko igihugu cy'u Rwanda gitangiye kwiyubaka nyuma ya jenoside yo muri 1994 yakorewe abatutsi. Ahango twafata ko ari wenda igihugu cyatangiye kubakwa, none dutangira kuvuga ngo ibihugu byatangiye mbere, tuvuge wenda nko muri Kenya, n'undi uzasanga u Rwanda rwarabonye ubwigenge mbere ya Kenya. Urumva so nago twakwirwa dutinda ngo igihugu cyabaye mbere urumva so tugiye mu kuvuga ngo sinzi ngo ibintu byabaye national, we kuryoherwa no kuba abantu bageze Uganda, je nk'abanryoherwa no kuba nk'abantu numva nifuza ko bakagombye kuba bari muri Afrika. Abantu 35 barimo kuvuga ngo baryohewe no kuba abantu bageze muri Afrika, muri Uganda cyangwa se Burundi. Jewe nyine nkabavuga ngo ariko ubundi aho ngaho nago hahagije twakagombye ko turi muri Afrika. Aha ngo mfite impamvu zanjye mbivuga gutyo, kandi ni n'impamvu na leta nayo bayashizemo imbaraga kugira ngo bigere kuri urwo rwego. Mvuga ko leta bayashizemo imbaraga kugira ngo bigere kuri urwo rwego nuko muri ibyo bihugu byose turimo kuvuga, yaba Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, ibyo bihugu byose nta gihugu na kimwe kimeze nk'u Rwanda, aho ushobora gusanga Visit Rwanda. Iyo Visit Rwanda iyo ngiyo yonyine ni opportunity abantu bo mu Rwanda bafite muri secteur zose, turetse n'ubuhanzi, ariko reka twivugire ubuhanzi kuko niyo hantu mbarizwa. Umuntu uri mu Budage azu Rwanda, umuntu uri mu Bufaransa azu Rwanda, umuntu uri muri Amerika azu Rwanda, umuntu uri mu Bwongereza azu Rwanda, bitewe na Visit Rwanda. Noneho twebwe turi mu Rwanda dufite iki umuntu ashobora gutanga noneho binyuze muri sekiteri ye ubwe ku giti cye. Giye ku giti cyanjye no biterambere ryanjye cyangwa se iterambere naharanira ni rya music, kuko nibyo nzi. Nago nzajya mu ikawa, nago nzajya mu buhinzi, nago nzajya mu bworozi, ibyo nago ari ibyanjye. Undi ubishoboye nawe azajyaho, ubishoboye football cyangwa ibijyanye na sport azajyaho. Noneho giye ku giti cyanjye iyo mbona urwo rwego, nkabona opportunities zihari, nkabona uburyo zitarimo kugera ku rwego rushimishije, kandi hari uburyo bishobora kugerayo. Icyo ngicyo nicyo gihemba ndimo kubabwira ngo muravuga ngo byageze kure hehe, kure hano Uganda, kure Tanzania, kure Uganda. That I'm done. Adams, uri mu DJ kandi dufite n'amakuru ko hari aba DJ, nako ntabwo ari amakuru ko turabizi, hari aba DJ. Ndumva mama segonda 3 ntabwo ndi butindi. Uri mu DJ kandi dufite urugero rw'aba DJ banakora muziki babahanzi. Uhora unenga imiririmbire no gushishura. Byibura wigeze ukora indirimbo rimwe ko wize muzike, byibura ngo udurye utubwire uti dore indirimbo yanjye nakoze ni muyumve iri umuziki uri kuri standard numva Afrika ikeneye ni uyu nguyu nakoze. Thank you. Sawa, je ku giti cyanjye nayobwiye ndi DJ, nago ndi umuhanzi, nago najya mu bintu ngo kubera ko nabandi babigiyemo, nago nzirukira mu bintu ngo kubera ko nabandi babigiyemo. Nkuko ubona hano na standard dufite ku buryo buri muntu wese yumva ngo Amagi afite amafaranga, okay yayakuye mu muziki, okay nanjye ejo nzaririmba. Bruce Melody afite Brabus, okay nanjye nzagura ejo Brabus cyangwa nzagura indi modoka. Urabigenza gute? Ndajya kuririmba. Noneho kanaka nawe afite ameze gutya na gutya, kubera iki? Kubera music, okay nanjye ngiye kuririmba. U Rwanda nicyo gihugu uzasangamo buri quartier irimo witwa umuhanzi, ku buryo mu Rwanda dufite mu bantu miliyoni 14 niba atari 15 harimo abahanzi benshi kurusha Nigeria irimo abantu miliyoni 330. None se akamatsiko fashe Faxman, yego hari imigani ibiri y'ikinyarwanda igaragaza imikorere y'umuntu cyangwa ukuntu uburyo umuntu ashobora gusobanura ibintu bitewe n'uko ayibona cyangwa abibamo cyangwa byumva.
baravuga ngo agaho kari kundi karahandurika cyangwa se nk'uko kamenywa n'inkiki yatorewemo. Ushobora kubona ifite agatorero kanini yahaze utazi uburyo nyine yariyemo. So wowe usobanukiwe ibintu bya music, uzi gusesengura umuziki, ukumva umuziki mwiza, uzi imiziki iri kuri standard, umva ushobora kubona no ku rwego rwo ushobora gukora umuziki mwiza. No, ntago ndi umuntu uririmba. Ntabwo uri umuntu uririmba, ariko ushobora guproducinga, no ushobora guproduce, ushobora gufasha umuntu guproducinga music, ushobora kuba wandika neza, ushobora kuba umuntu uririmba neza, ushobora kuba uzi studio yemewe n'amategeko, ushobora kuba uzi n'umuntu udashishura. Wazadufashije umunsi umwe ugafata umuhanzi umwe wemera nk'umuhanzi ukaproducinga just one music, ukagira urugero rw'umuziki mwiza u Rwanda rushobora gucuruza wanaso. Are you done with that? Oya, ahubwo uretse Adams ugafatanye wize music management, ugira inama abahanzi. Tubwira umuhanzi wa managenze mu Rwanda tumutubwire. Buretse gatoya utatuma nibagirwa. Reka mborohere. Ndashaka ikintu cya mbere nibagirwa burya. Kabanu wanza wumve. Ikintu cya mbere gihari. Ibi ngibi mwebwe mubyumvise gutyo ndimo kuvuga ngo abana bantu nago barimo gukora ibintu bagomba gukora, kubera ko nabanje kwegera bamwe mu bantu ngenda mbabwira umwe nyuma y'undi bake ntabwo ari bose, ntabwo nari kubona ukuntu ngera ku buri muntu wese witwa ngo ni umuhanzi. Hera kuri ba Mico the Best twaricaranye turaganira, sindi buvuge nyakwigendera Jay Polly ngo kubera ko adahari reka ngo tumwihorere, ahubwo reka tubaze aba producer bamukoreye. Ntabwo ndi buvuge Junior kubera ko adahari, reka tuvuge noneho hera kuri ba producer Fazo ubabaze, uhere kuri ba Mico the Best ubabaze, uhere kuri ba Rafiki ubabaze niba ntaricaranye nabo personally gutyo, hera kuri inde ongeraho ba Faisal. Urumva rero ko abahanzi bafite amakosa batanicara ngo bagaruke bavuge ngo ongeraho ba Jody ubabaze ko nticaranye nabo, ndababwira ibintu bikenewe nibi abo ufite nk'inanga se cyangwa iningiri. Tuza gatoya ikintu naje kubabwira, ikintu cyanyuma aho finali yarangiriye nuko ntari gushobora gucecekana ibyo numva bari byo byakagombye gukorwa, mbivugira ahantu mfite uruvugiro ko n'ubundi na mbere yuko mbibabwira bo ubwabo ku giti cyabo, n'ubundi nari nsanzwe mbizi kandi n'ubundi nari nsanzwe nkora kuri radio. So kubabwira ibintu biri kuri itangazamakuru ku buryo bw'amarangamutima yawe, cyangwa ukora itangazamakuru nko kugemurira abakiriya bawe. Ibyo ngibyo igisubizo naguha hari amarangamutima. Igisubizo naguha nuko ntaraba umushomeri kandi abantu batanga akazi cyangwa se ayo maradiyo n'abaki nibo bazi umuntu bagiye guha akazi, inshingano bagiye guha. Wagiye usubiza ikibazo nkuko bakikubakiye. Banza wumve n'uburyo bw'ubunyamwuga n'uburyo bw'amarangamutima. It's okay. Reka none nkwereka ikintu ushaka kukubwira aho ngaho. Nta radio banza wumve gatoya, ariko njye nago ndimo kubaruga, ariko mwege murimo gufata umwanya mukumva mushaka gufatanya n'ubwinshi cyazishaka. Turagatambikamo kugira ngo tutibagirwa kukubwira. You talk. Uragira ngo kuvugira ubwinshi hano ni kuri TikTok. It's just ni ibintu umuntu hari kwera ko bishaka. Urabyumva? So icyo nashaka kubwira ni kimwe, nta radio jewe ngira ku giti cyanjye yanjye. DJ Adams utangiye gushira iterabwoba. Oya ntabwo ari kera wamaye umwanya cyangwa se ngaho tugeze komeza amenyereye kuyobora, so nano agomba tuyobore mu kiganiro. No DJ Adams komeza DJ Adams munyumve gato icyo nshatse kubabwira. Niba ibyo nkora ari ibintu bitakagombye kuba bikorwa, wenda kubera ko hari abatabishaka kubyumva gutyo, ibyo ni ibintu abanyiri maradiyo bakagombye kuba babizi, bakavuga ngo uriya muntu ibintu akora ibintu bitari bijo, akora ibintu bitari bizima, akora ibintu bitembewe, ibintu bidindiza iterambere ry'igihugu. Ubwo rero kubera iyo mpamvu iyo line of iyo cyangwa se iyo mikorere ye nago tuyemera, kubera iyo mpamvu niba adashatse kuyihindura nago tumuha akazi. So radio imwe ebyiri eshatu enye zose izo ngizo zikakoresha umuntu ku marangamutima. Abanyarwanda benshi babonye icyo kigo ashaka ko gihomba kandi akaguma. None se ngo hamagaye kuri radio uri gukora nkavuga ngo ndashaka indirimbo ya Dumba, utamukunda wayikina ntiwayikina. Je nago nkora ibiganiro birimo gusabiriza. Niyo mpamvu rero ariko ubwo se wibagiwe giti ariko wambabare hariyo hari umwe wenyine, hari umuntu umwe uzi no kugira ngo nabyumve neza. Mu bantu bose nawe wihereyeho, hari amafaranga wari wama ngo ujye gukina indirimbo yawe nawe yihereho. Nayo naguha wahinze hese
wowe sawa ko gukora kuri radio noneho mu gihe izo ngizo zose murimo kugenda muvuga ngo abangaba barakaze ni nabo bashobora kukubwira finally ukuntu baba bakaze, impamvu baba bakaze n'impamvu birangiye. Niba kuri na kumaturabizi byihorere habaye iki, bivuga ibyo wakoze. Noneho icyo wari uhari nakumati yari boutique yanjye, sinabaga mu mujyi naho sandi nari guhahira ne. Urakoze cyane, bumvisha sawa. DJ Adams reka nibamene umukire nibashaka bawumene. Ndabwiye ngo nta muhanzi umuntu witwa DJ Adams yavuze ko atemera umuhanzi Amaji, nta ndirimbo afite. Ibyo bintu byambabaje DJ Adams, byambabaje. Nushaka ubabari urabihindura iki? Byambabaje bro, niba ufata umuntu w'umuraperi abanyarwanda bose bemera ntabwo ari umuhanzi bakanagushyigikira rega muri groupe ndimo ndabibona, muri comment ndimo ndabibona. DJ Adams wowe ayo namaranga mutima yawe n'abandi barikira yawe. DJ Adams Amaji duhuriye mu muhanda se twarwana, duhuriye mu muhanda se ngo twaganira, we agiye mu akabugumana. You see DJ Adams, yes, indirimbo yitwa Ngatombe ya Element ishura kuba yaratwaye amafaranga ngahe? Ntabyo nzi kabisa, nabankubeshye. Uzi ko video zino minsi na audio zino minsi indirimbo ijya gusohoka ikagera hariya ifite amafaranga ngahe mwayenye? Biterwa na hariwe rega studio ziratandukanye kubera ko dufate The Ben, Bruce Melody, Element, Kevin Kade, abantu nk'abo ngabo uri bubaza ko iyo indirimbo igiye kugera hari ibitwaye amafaranga ngahe? Dumba reka nkubwire, nusubiza neza ndakubwira icyo nshaka kugeraho. Ikibazo cyawe nta gusubiza neza. Niba ufite igisubizo ushaka kumva nago akagombye. Oya ndashaka igisubizo kijyanye n'ikibazo. Nicyo nakubwira cyo ni uko bitandukanye. Ugereranyije ndeka miliyoni. Ubu turashaka imibare cyangwa 7 cyangwa zibaye biterwa 6 7 10, ariko ari nizo wumva ngo za miliyoni 100 biterwa. Nabikubwiye noneho reka za make none se urashaka kumbwira ko video ya Gitafi ishobora kungana na video ya Maji cyangwa video ya Kevin Kade cyangwa video ya The Ben cyangwa video ya nanjye niyo mpamvu nagwaye amazina. Yes, niyo mpamvu nagwaye amazina. Ziratandukanye bro, kubera impamvu nagwaye amazina nuko ndacyari kuri cya gikorwa cyo kuba indirimbo zacu zasohoka hanze y'igihugu ibyuhakana. Nukuvuga ko izo video iyo zigeze hanze ziba ziri attractive ku buryo abantu bo mu bihugu byo hanze bumva ko zishobora gukina ku maradiyo yabo no ku mateleviziyo yabo. Nase ko ari huri nizihe zikinwa hanze? Ntabwo ari muri Canada man. Oya iyo hanze handi je sindanahagera aho ngaho. Iyo hanze handi Canada. Oya hanze ntabwo ari muri Canada. Kandi niba ushaka indirimbo ikinwa hano like ushobora kugenda ukagenda nka nuza nka She's Around maze kuyumva muri Walmart. Ndavuga kuri radio papa. Iyo ikinwa muri Walmart birimo birakinwa ku radio DJ Adams. Kubera Walmart ishiramo radio. Urumva nicyo yabimenyesha. So ariko ntabwo nshaka urumva iyo ni one case scenario ntabwo nayitindaho. Sawa. Iyo ni one case scenario ntabwo nayitindaho. Ndimo ndashaka mu Walmart wabonye ko ari Mexican radios. Of course bari ama radio atandukanye muri Walmart ishiraho. Urumva sasa icyo nshaka kukubwira Dumba DJ Adams reka nanze Faxman nakantu gato na segonda rimwe. Hari n'imwe zo mu Rwanda zicunga kuri MTV za Trace, nizo mu Rwanda. Nizo mu Rwanda MTV yego. Hari indirimbo ya Butera Knowless yakinwe kuri MTV, biranavugwa n'abanyamakuru barabivuga. Oya ni na slowly kinano hose nani dakina. Okay, sasa kanu kamwe shaka ko mwumva nago ari ibintu muzajye mubanza munamenye nimba umuntu afite iyo TV yabibona ute. Nayo mfite nibyo naringiye kuvuga Amaji. So ikintu nashaka kubabwira, iyo mvuga ngo ibintu bimeze gutyo nago bivuze ngo noneho kubera ko Nyabisindu ari muri Islam nago wazigera haba etage. Nago ari gutyo umuntu abashatse kuvuga, ahubwo abayifuza ko etage zihaza vuba. Niba hariyo indirimbo imwe kuri MTV cyangwa 2 cyangwa 3, kubera iki se zitaba 20 cyangwa 40 cyangwa zikaba nyinshi kurushaho? So ubwo buryo bwo gutuma ziva kuri 1 2 3 zikagera kuri izo nyinshi
mubona buryo turimo kubikora aribwo buryo bwakagombye gukorwa cyangwa that's what I'm looking at. Yes, DJ Adams, I understand kandi mba mbizi neza ko ibyo ngibyo ariko ukuri murabivuga, ariko DJ Adams ntushobora gupinga ibintu byose ukaba nta kintu na kimwe wemera kandi ubizi kandi nakubwiye urashaka ko nongera ngo usubiriremo. Nakubwiye Mike Kayihura arahari, nakubwiye Linsano arahari, nakubwiye Ange Kagajo, Rita Kagajo arahari, Ange Mutoni arahari, Bukuru barahari, ukuvuga ngo Kotana arahari, you sound like a pessimist. Urumva pessimist ni umuntu uriho gupinga. Nukuvuga ko DJ Adams, that's according to you. DJ Adams, you sound, I said by the way, nago mvuze nabi, ndavuze you sound like. Conclusion. Why should you? Because you have 35 people. No, you have more than 34 radio stations. James nagamwemera bro, se bite byawe. Kandi none se urashaka ko mushiriramo kwera ko nawe mushyiramo. None se wowe nagabemera bari wanywa mitsingi kwera ko abantu bose bari mu kunywa mitsingi cyangwa umuyongo rugero pakize ahantu zishingiye ni muri byeri. Kwera ko ari wakoroheye. Ndajya ahantu wakoroheye kugira ngo yongeye ashiramo byeri atari ibyo nago wabyumva. Yongeye ashiramo byeri. Nabibabwiye kare mutangiriye deba bamishimwe abantu 200 baradukurikiye. EY nizo utakubangamiye ariko bro. Urabona reka nkwereke ikintu kimwe Faxman. Sibyo? Yego. Urabona ubu nguko urimo kwishimira ko hariyo abantu 200. Uzi ikintu wakora ubutaha wakora indi deba none bakaba 300. None uzasubira muri bya bindi none hazimo abantu 30 hanyuma bigende gute? Uzahumva urimo kwishimira none wishimiye umunsi umwe ngo wateye ngo indirimbo yawe iri kuri hit ejo bundi ugasanga urimo kumvwa n'abantu 10. Ahango rero nicyo bikwereka no muri music ko ugomba gukora ikintu gituma ejo haba heza kurushaho. N'abahaye ingero nababwiye ngo Visit Rwanda ifasha igihugu cy'u Rwanda kurusha n'ibindi bihugu hafi ya byose byo muri Afrika. Ibyo nawe bipinze. Nawe bipinze kise. You just raise your standard, don't raise your voice. Okay, noneho uri gukora iki none? Uri gukora iki kugira ngo tuve kuri level imwe tujye kuyindi? Adam, ukuri kumusesengura ntabwo bakuvuga. Kandi umunyamakuru kandi je mupinga byose n'ubundi after 10 years murongera mukabibona mukabona ko ari byo. Ibyo byo gushishura n'ubundi. None se DJ Adams ko bagushinja guhora usubira we mu bintu bimwe. Tudatera imbere gushake n'indi sije n'ubundi waganira. Faxman reka ite gukubita ka gift kabisa. Thank you so much. Thank you. Ibi Faxman. Donc ibiganiro byawe ni bimwe gusa, ni bivuga kubashishuye, ni bivuga ku bahanzi bitagenze neza, ni bivuga ku bahanzi badakico bamariye musique, kutuhindura byibura ngo rimwe twumve wahinduye. Faxman reka ngwereke ikintu kimwe. Ugiye ku ishuri ukajya mu wa mbere umwarimu akakwimura akakujyana mu wa kabiri ngo kwera ko umwaka warangiye nta kintu abakumariye uwo ngo. Aho kujyanye wimutse kwera ko ufite amanota byaba ari sawa. Azashamba abwira ibindi birenze ibya mbere n'ibya mbere mutarabyumva mucyumva ko ari ibihuha mucyumva ko ari ibintu birenze ubwenge bwanyu. Muhanze mwumva ibyo tureye ko tutabona n'ibindi bya kabiri bikurikira. Ariko se numvaga nawe wagakwiye nawe kugendana n'abantu ngo kwera ko nabandi barimo kugenda ukiruka gutyo. Ariko se Adams wavuze The Ben katari umuhanzi agikorera 900 ubu ari ku rwego mu 2030 by'idolari nta terambere ko kubona icyo baravuga icyo gihe nyine ubundi bajinga. Oya reka wereke Faxman ahubwo uranabeshye kwera ko 900 icyo gihe nta nayabagaho. Ndimajiniye nyine byari imagination kugira ngo wereke ko yateye imbere. Ubu ntaga amafaranga wamuhaga icyo gihe ubu wayakuba nk'icuri 100 kugira ngo aze kugutaramira. So ibyo ngibyo bisobanuye ko Adams yavugaga icyo gihe ni nabyo ari kuvuga ubu. Ni nabyo ari kuvuga ubu ngubu. Donc bivuze ngo The Ben nta rwego yavuyemo nta n'urwo yagezemo. Nta nahanageze. Niba ari uko DJ Adams umunyamakuru ubwo dutangiye kubishicamo ijisho. Kandi abantu barimo baramushyigikira hano muri Kongo. None se mushatse kuvuga ko DJ Adams atagira innovation? Kwera ko Faxman cyangwa ko mwateranye muri benshi mugira ngo kuri kwanyu hari ikintu kuri nako ibinyoma byanyu hari igihe biri buhinduka ukuri. Ariko ijambo ni irya mbere barumve kuri kwanyu. Wigeze ufata indege ujya muri Nigeria kureba concert byibura ya Burna Boy na Davido byibura ngo uvuga uti dore experience navanyeho niyi bakora ibintu bya hanze atabizi. Nakanombe kucya judging ibintu atazimana namwe mamuneza abantu man bateza abantu ubonye abantu 200 ubonye uruvugiro. So okay nago nigeze ntega indege ngo je Nigeria sawa ariko nabanye na manager wa Davido iwanje umwaka wose
muri 2018 2019 yes wamukuye hano mu iki Rwanda gifatika yakoze iki ngo wamukuyeho iki gifatika of course ni ibintu byinshi ibyo byose mwita gupinga ivyo byose mwita gupinga ni byinshi bimwe muri ibyo nibyo nakuyeho ibindi iyo ndege urimo kumbwira ari Uganda ndahazi ari Kenya ndahazi ari Tanzania ndahazi ari Burundi ndahazi ari South Africa ndahazi niyo Nigeria urimo kuvuga abo nowe wumva gusa ko ruvuga ngo numva Burna Boy je nabanye no muntu tuvugana gutya direct nigeze bye mfata na Burna Boy wazamutume mu kiganiro Burna Boy wenyine rero ubwo hanyuma na Burna Boy ongeraho sport niba uziranye na Burna Boy ukaba ukimeze gutyo ubwo rero bivuze ko nawe ibyo ubwira abandi nawe ni kumeze nta terambere ugira n'abandi banyamakuru biwabo bakora. It's okay. Sasa rero wowe urazenguka na Shazam mu studio ngo indirimbo bayishishwe Shazam 2008 yari hari niyo nababwiye just raise your standards you guys you don't raise your voice ndakwikundira turimo kubivugira ahantu hano ubuze iyo Shazam urimo kuvuga ni yaryari urayibuka ariko uzi Shazam ryari wowe yaje ryari tujya gukora indirimbo yitwa Gakayi na Shazam wazanye kwa Fazo yewe okay sawa Shazam wazanye kuri ariya hano kuri 40 ntago wazanye ukagufata uri nyuma y'igikuta wazamuye phone ikintu cy'umuntu cyikaraga no se Shazam wari gukora gutyo Shazam ikora gutyo wowe inkuru uvuga abantu baguha inkuru uko bimeze abantu Shazam ikora gutyo wowe se wabeke ikora gutyo se ikora ahantu itarimo kumva amajwi kandi ariho wabaga witsimbye inyuma y'igikuta ako no se Shazam ikora ahantu itumva amajwi hari ikibazo bazamuye sawa hari ikibazo cyo muri comment babajije ngo muraganira iterambere ry'umuziki kandi mupingana kandi nta ndirimbo tugira twe ntago turabahana none se kabano niba The Ben tumwemera Melody tukamwemera nk'umuhanzi King James tukaba tumwemera n'abandi n'abakitoko wakaba nta muhanzi numwe yemera mu Rwanda yemera ngo ba Judy nta muziki agikora murambwira ngo muturabira Judy cyangwa na kura amaranga mutima aho ngaho sasa ikintu ushaka kukubwira ni at least wumvise ko yawe urashaka kuyatwinjiza naho at least Faxman Faxman kabano nabambaye mukangira moderator at least mugira ahantu mwumva ko hari ahantu yenda nigeze no guhurira na Amagi mwebwe bahuriye he wenda kumva nkumbuye gutanga direct nta gitaramo naririmbyemo twahuriyemo ukanansuhuza ntacyo none se abantu ni muri ibyo barabizi ko bose bazi ko gupinga gusa twarahuye nta biganiro twahuriyemo ariko ukagenda ukanca ruhinga nyuma nose naririmba nk'ibi bitenge none se aho nakubwiriye ko nandi ufite nago twari turi kumwe nabivugiye ahandi tutari nanjye rero hano turi kumwe hagarara hano oya aha turi icyo kiganiro wagaruye ngo navuze ko nandi rimbugira nago twari twicaranye se none ko wari waje ngo urebe igitaramo oya mvuze icyo kiganiro nakubwiye ko nta ndirimbo ugira nago twari twicaranye ugiye kuri radio ntago nishimye nyine erega icyo nakoze ni iki kuba none ahangaha icyo nkoze ni iki ngiki nagiye kuri radio se kujya kubivugirayo cyangwa nabikubwiye wowe uhari nari mpari ariko wibuke ko twari turi imbere ya kamera none se kwose imbere ya kamera muri comment nanjye hano rero turi muri comment bari kwandika ngo bemera Amag the Black nka Prophete it's okay abantu mwemera Amag the Black cyangwa ngo mumwemera kuko ntabwo kamara yanjyanye ku ruhande arabivuga cyangwa yabonye bacanye nuza bateye trepe nibwo yabivuze ubwo se kubibwira njyewe cyangwa ari kubibwira isi yose yari ikiganiro twaganiraga je nawe twenyine se cyangwa hari undi muntu watubazaga baratubazaga ariko nawe igisubizo cyawe cyari icyo none se kuki utambwiye ngo abikure wari uzi ko se nabibitse tutazakubitanira ahantu nka je nijo navuze ndetse nshinzwe kubwira umwedita ngo weditinge noze nijye ubishinzwe noneho ngaho reka turebe ko ibintu ubwiye babikuramo
none se nyuma yaho ngaho we nago wigiriye kuri RBA ukajya kuvuga ibyo nakubwiye si byo wasubiyemo kuri RBA nyuma apana mbere nyuma yaho narakotinze ibyo wambwiye. Oya nago wagiye kuri RBA ukajya kwemeza ko ukajya kwemeza bimwe mu byo twaganiriye nkubwira ngo indirimbo ugomba kuba irimo kantu ka Kinyarwanda. We nago wigiriye kuri RBA nyuma yaho. Nagiyeyo. None se ubwo ngugu ikindi unshinja niki? Icyo ngushinja nuko wowe narakubwiye ko nta ndirimbo ugira, ngakubwira uburyo indirimbo nziza zikorwa, ukajya kuri RBA nyuma ukajya kuvuga ko ari kuzazikora ikindi umbazane. Bari kukubwira ngo genda ufate umuhanzi umwe basi utwereke urugero. DJ Adams indirimbo nziza zikorwa gute? Indirimbo nziza zikorwa gute? Nicyo nshaka kumenya. Indirimbo rero hari ibintu byinshi biterwa n'ubwoko bwayo, ariko icyo nakubwira cyo cyambere kugira ngo indirimbo igire ahantu ibarizwa igomba kuba ifitemo bimwe mu bikoresho by'icyo gihugu. Icyo nicyo cyambere. Okay, ahubwo kugira ngo igire aho ibarizwa igomba kuba ifite igikoresho bimwe mu bikoresho byo muri icyo gihugu. Aho ngaho niho identity ihita izamo. Nta n'ikindi kubera ko ibicurangisho byo mu Rwanda wenda ahandi hantu byajya guhura ho gato we ni Burundi, nta handi hantu ku isi bimeze gutyo, ni mu Rwanda. No kuvuga ngo za keyboard za gitari base drumstick ni by'ahandi. Banza nyumve neza. Wisimbukira nakubwiye ngo iyo ibintu bikurenze urarekera abashoboye bakabisobanura. Ntagiye mbona kintu gusobanura. Ariko nta kintu mube muretse DJ Adam avuge. Urumva inanga, iningiri, ikembe, umuduri n'ibindi nk'ivyo ngivyo byose ni ibicurangisho gakondo byo mu Rwanda, bisobanuye ko ari ibintu byacu twebwe ubwacu hano mu Rwanda. Ahandi hantu wenda byashobora kuba biri nkuko nabikubwiye ko bangana nibyo bakoresha. Kwanza wumve amaji, ndaguha umwanya nawe cyangwa muraduha umwanya nta kibazo. Nawe ivyo bikoresho iyo bikoreshejwe hazamo ikintu cyerekana ko iyo ndirimbo ari y'ahantu runaka. Ivyo ngivyo nibyo Tanzania ikoresha, nibyo South Africa ikoresha, nibyo Nigeria ikoresha by'iwabo, tukumva moko iyo ndirimbo ari ya Nigeria, iyi ngiyi ya South Africa, iyi ngiyi igisupusupu se nta muduru urimo. Uheruka kumucuranga ryari? Nejo nimugoroba naramucuranze. Urakozeho ni sawa, dukomeze. N'abandi bacuranga naho ngaho bose nakubwiye, aba ngabo Baiva Buravan bacuranga buri munsi, Baruti Joel buri munsi, na Knowless afite indirimbo yitwa Mungeri ncuranga hafi buri munsi. Gusa nuko gengira iminsi yanjye itandukanye, indirimbo zitandukanye, ibyo nago wabinziza. Inyafrika muri rusange ni kuwa kabiri. So nago na Burna Boy nande ni kuwa gatatu, nabo wasangamo kuwa kane, nabo wasangamo ariko wenda kuwa gatanu abasangamo ko ndabivanga byose. Ariko cyo nabwiraga ni identity yo udafite ikintu kiba no kugira ngo wemere. Reka ndasubire mu rwarugero washatse kuvuga rw'akabari, ndarukujyanamo neza cyane. Iyo twe aba DJ bacuranze uri kujama nta kibazo ndakujyanayo muri ako kabari. Iyo aba DJ bamaze gucuranga umuriro ukagenda, ubanza gutuka DJ umuriro biki, ugahita usubira ahandi, ugahita uvuga ngo none kano kabari igihe cyose tumaze nta nubwo mushobora kugura generator n'ibiki. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, kutaririmba indirimbo zawe ya Maji, ko tutaririmba indirimbo za Chris Brown, ko tutaririmba za Burna Boy, tukahita twigira muri murera identity utusubira iwanyu muri gakondo yiwanyu. Kuki tutaririmba izo zindi ziri kuri hits? N'umuntu uri hanze hari ikintu abona agahita avuga ngo ibi ngibi ntabwo ari iby'iwacu. Nanjye iyo mvuye mu Rwanda nkajya muri Kenya cyangwa nkajya no mu kindi gihugu, Adams witwesha aho ngaho sawa, ndakoresha igihe nkubwiye ibyanjye. None subana na manager wa Burna Boy urongeye muri Kenya. Muri Kenya ndikavukire waho, urambuza kujyayo? Ndi no munyakenya n'umunyarwanda byose shiramo. Nagari ubushake bwanjye numva kuri ugacana radio ugahita umva uri kuri radio kandi ngo wagiye muri Kenya. So DJ Adams amaji umuhora ko mu ndirimbo ze atashiragamo ibyo bikoresho, ni nayo mpamvu atagira indirimbo. Imiduri niyo mpamvu atagira indirimbo. Noneho ibyo ngibyo urimo kuvuga, namubwiye ko afite indirimbo imwe kandi iyo imwe yari irimo ibyo bikoresho, na nyuma yaho we ubwe yarabyivugiye ko atazongera gukora. Kandi nta ndirimbo ngira se iyo noneho imwivuye he? Iyi mwivuye tuzane ikiganiro se, sinakubwiye ko ufite indirimbo imwe Yitwa kumwe nago nawe kubwiye indirimbo yitwa nguki
sinzi ko nanayibuka banza hari niba ari ngayibaza indirimbo utibuka se ubwo nani uvuze ngo nta ndirimbo nazibuka papa ntago nyibuka ariko irahari noneho nyuma yaho we ubwe yarivugiye ko atazongera gukora indirimbo itarimo akantu ka kinyarwanda uwo nguwo Amaji uwo nguwo ari hano nago mubeshyera Cinjira nakoze nakuvyemera ko wabivuze kandi wabivuze nyuma y'icyo kiganiro urabyemera nakuvyemera nyine mbwira iyo nakoze kandi si irahari we ni wowe uzizi indirimbo zawe ariko irimo imwe irimo akantu ka kinyarwanda kuri DJ Adams Amaji afite indirimbo imwe mu ndirimbo hafi 80 Amaji nabwo atazi nayo nzi none se nyine imwe wayimenye ututayizi kandi nago nakubwiye ko ntayiri nakubwiye ko ntibuka izina ryayo ariko nakubwiye ko icurangitse turimo gakondo nayo imwe nago izindi niba zihari nago mbizi niba hari izindi wakoze nyuma nabyo nzi cyo nuko wavuze ko uzazikora wanayivugiye kuri televiziyo y'igihugu nago ari je wabibwiye aho twavuganiye je nakubwiye ko ufite imwe turebana apana nago nayivugiye ahandi nago nayivuze kandi utayizi wayikuye nakubwiye amazina nayo nzi ariko yo nyibonye zibonye gutya nayo none se wandikaho kuri YouTube ngo Amaji the Black imwe urakiyibona iyo ndirimbo hari of course nzibonye nabita mbona ko ari zazindi zawe ngo sinzi naguzarenganya barungu bindi ibyo ngivyo bidafite icyo bivuze hari n'izindi none ngiyo ngiyo nkubwiye kuri jewe nakivuze kubandi ifite icyo zabafasha kuri jewe imwe yonyine imwe yonyine itagiriye kabiri nuko ari ndi ya kabiri nabwo nzabikubwira abandi bo nibashaka bakomeze babare n'izindi tekereza ko nanjye radio zose ukorero nta nimwe nzi nawe mujya kuri radio imwe it's okay Amaji vugisha ukuri ntumbeshe ntago nkubesha ndakubwiza uko bimeze wowe na DJ Adams mupfiki twarwaniye kuri Nakumati jewe nahamagara TNP njyewe nahamagara Tracy witwa Mahome na Pasi TNP wowe washatse kunkora wowe urankora wowe ubwo nciye amazimwe biranangire hano birangire ntago kubwiye ngo hari kuri botike ye ntago bikubwiye wari kuri botike ye sawa murakoze n'ikiganiro cya Star Forum Kamishi yakoraga niwe waje kuvuga Amaji twumvishe impamvu udafite indirimbo sasa ntazo it's okay uko mushaka mu umva reka nkubwira Amaji nanjye ndi DJ Adams nta ndirimbo ufite nayo nanjye ndabyemera it's all good uko mushaka mu byetuko wege mu bifata uko mushaka DJ Adams ahubwo DJ Adams umva jewe nciye amazimwe ahubwo ni nabwo nagiye gukora indirimbo cyangwa ko DJ Adams yes mwararwanye na Amaji arabesha cyane ukuri turahamagara ntago nigeze sinjya ndwana je ayewewe nta mbaraga zo kurwana ngira hanyuma amenyo yavuyemo bigenze gute amenyo nese ntabwo yakora reka myuti uretse nyumvire cyangwa iryinyo ntiryarwara rikavamo iyo myorere iyo ni accident yabaye byagenze gute nyine iyo accident yanabaye muri 2003 wari uhari wowe twari tuziranye 2003 twari tuziranye ubundi uri kubwira abantu batumva man oya wenda batareba kubera ko kumva ngo ni ikindi kibazo nukuvuga ngo impamvu nagiye kuririmba indirimbo nkagushyiramo nagushyize mu ndirimbo yanjye kuko mu Rwanda ari we muntu uhari nuko byagenze gute ahubwo ibaze wowe washiriye na kuki utarashiramo abandi nyine ibaze iyo mpamvu nawe nyine ntabwo ari wewe wenyine rega na Pfla yabikoze gutyo n'abandi nk'umuntu hano witwa Mahome witwa Tracy wo muri TNP twari kumwe sha hanyuma byagenze gute warankubise warambwiye oya warankubise ntago nakubise Amaji ntabwo wumva ikintu DJ Amaji yo ntabwo urimo urumva ikintu DJ Adams arimo arashaka kuvuga
DJ Adams arimo arashaka kuvuga ati nubwo mwarwanye yarakunesheje. Niwe waranesheje. Yarakunesheje. Not at all. Nta na rimwe umva DJ Adams. Nta na rimwe nzakugurira inzoga utahinze ahantu. Never. No kumbwira ngo ntago uzongera kwiyumva kuri City Radio. Njyewe tuzabiganira. Utanyumva kuri City Radio uzanyumva kuri Voice of Africa. Jewe nguyu. Narakubwiye ngo ngurire je. Ntago wibuka no Jay Paul mwabanaga mu nzu zegeranye. Urabyibuka? Urabyibuka? Cyane rwose. Bakubwira ngo ibintu wambwiye sinzabyibagirwa. Urabyibuka unyuramo hejuru wowe. Amaji barakudishe. Nyuramo hejuru. Njya kwa Jay Paul cyangwa sawa. Ujya kwa Jay Paul. Hanyuma ubimenye. Ababyeyi hano ariko Shadam. Sasa rero nibagirwa. Meze nk'inzovu. Narakubwiye ngo wari uzi ko se tuzakomeza kukwiruka inyuma twebwe turi imirizo yawe wowe. Okay, so we vugiye gutya. Uko ushaka it's all good. Icyo nakubwiye cyo gera hano. Tukanga abanzi bose bo mu Rwanda urashaka ko bakugurira inzoga wakoze iki? Ni igiti. Inde nabwiye ngo ngurire. Aho yagenda. Amaji barakudishe. We vugire tu. None DJ Adams ntago ahembwa nago yakugurira inzoga. Akantu kugurira inzoga. Uretse gatoya. Kabano. Icyo mubwiye cyo nta muhanzi n'umwe nasaba. Ntabwo ngo none DJ Adams. Ubundi ndasobanura. DJ Adams ko batamushyize mu majwi y'abanyamakuru basaba giti. Haya bari bayimanye. Barayimanye. Iki se bamuhishiriye kandi abavuga. Uretse gatoya. Kabano wamenye iby'imideri. Kabano wamenye iby'imideri. Kambabari. Oya sham. Nari murwaye uyu mugabo yaranzonze yarangumva. Uyu ngwana urihimuye noneho. Ndihimuye nyine. Ibyari bitumbye ndabipfumuye. Sawa. Nozongere n'ikindi gihe ntago umuntu azahora kuri radio haza n'ama TikTok tukajya kwa Dumba wakwanga Dumba tukajya kwa Godfather wabyanga nanjye nkafungura ibyanjye. Nawe gafungura yawe. Tuza nta muntu ukamara. Byararangiye bya bintu byo kuvuga ngo ohereza ngo gacyase dukayivuna ntago bizongera. None se wagize n'ibibazo abanyarwanda baratumenya. Wowe bakumenyeye ku ijambo rimwe nk'inkoko wowe. Sasa sinayibabwiye ibyo gusuzugura nawe bishyire ku ruhande ganira nk'umupapa nk'umuntu. Ntago ibyo by'umupapa se wantereye inda wowe. Warambabaje mbivuze gatatu. Ndatuje Dumba mukomeza amagambo jewe ndagiye ariko ndi hano hasi ngiye kumyutinga ariko ntago wari kuncika. None birarangiye. Ubwo birarangiye. Birarangiye ugiye gukunda indirimbo zawe. DJ Adams mucuti wanjye Adams. Hari platform ziruta TikTok ushobora kujyaho. Naho nagusangayo urongeye. Jayo rero. Urongeye. Ujya ni wese. Ahubwo cereka ngufatiye na kumati nanone. Sasa reka ikintu wakora. Oya reka Umusimba. Urabona ibyo ngibyo urimo kuvuga ushobora kubizira. DJ Adams kandi utangiye gukanga. Bitaba byiza kwivuga ibintu nk'ibyo. DJ Adams urimo urakanga. Oya nagarugu kanga. DJ Adams. Uziye umuntu akubwiye ngo azagukubita n'urugero. Ibyo jambo nibo uri buvuze nta muntu yari bwarivuge. Sawa, it's okay. Wewe mushigikira ibyo mushigikira. Oya DJ Adams uvuze ijambo gukubita bavuze kugufatira kuri nakumata aho mwahuriye. Sawa, amfata nkora iki se nakumatira cyane abaho sawugo. Wumva ko DJ Adams uri mu bintu bitabaho no kubaho. It's all good. No se nijye. We amajara akubwiye gutereka yongeye kugufatira kuri nakumati kandi nakumati utangiye kuvuga ngo kandi wabizira. Umva Dumba. Dumba yakangorohereza ibintu. Hari ibintu abantu bavuga ubundi barakubwira ngo when stupidity is considered intelligence when stupidity is considered patriotism it is unsafe to be intelligent. Ngagusubiriremo when stupidity is considered patriotism it is unsafe to be intelligent. Asa rero ubona abantu biruka mu bintu gusa ngo kubera ko ubwinshi bw'abantu kangira ngo hari ikintu buvuze. Iyo nta kintu biba bivuze ubwinshi bw'abantu. Urumva uwo Amaji we ubwe avuye hano abibabwiye ko tutarahurira ahantu. Ariko njahe ko ndi hano njewe. Urankura hano ngo wagiye. Si wowe waruvuze ngo uragiye. Ahubwo stupidity wa mugani yawe. Sawa.
Nababwiye ko ndamyuting DJ Adams abantu barimo kuvuga benshi bari hano hari abo tutarahura na rimwe nimbe nawe tumaze guhura nibura nka 4 hari igihe tuzongera tugahura sawa ni nabyo nifuza byaba byiza ahubwo nambwiye hano twahurira igihe uzabishakira nibikunda tuzahura tutabipanze cyangwa se twanabipanze ikizakunda nicyo kizaba urakoze DJ Adams ari ready cyo mu bantu bari hano hari abo wasanga tuziranye kurusha kuya ko we tumaze guhura atari ahantu hamwe atari na habiri atari na hatatu si wavuze ko ari wowe muntu ugira amafakti zawe nakubwiraga hari ahantu nakubwiye wumva utazi hari ibintu navuze wumva nshidikanyije nabyo ibintu wavuze bitari byo birahari nabyo icyambere nakubwira nta muntu n'umwe nigeze mbaho Adams nta ndirimbo ngira nta ndirimbo ngira na sister wanjye tugiye gurana ku mati ubakano kamwe nta ndirimbo ngira DJ Adams Amaji nta ndirimbo ngira ikibazo ni kimwe imwe yonyine ariko rero tuvuga ukuri dusubire niba umuntu afite indirimbo 40 ukabaho nta ndirimbo afite ubugaye abanyamakuru ubugaye abanyarwanda bakunze indirimbo ubugaye abapromota nawe ubw'umugaye bro ako ikintu kimubabaje biravuna mani bayishora amafaranga menshi uzi ikintu kimubabaje nuko mvuze ikintu uri umuhetazi kabisa nta n'iterambere mizike nyarwanda yageraho ifite abantu batanu nawe nta muntu washaka mizike yagera Kamishi nta muntu wamunce yaringira Kamishi namushe yarinze bro namushe yarinze Kamishi Kamishi namushe sasa icyo nashaka kubwira ni kimwe uwo Amaji murimo ariko hano ntabwo harimo umuhanzi muri kuvuga Amaji gusa kandi hano n'abahanzi benshi mumbarize wasanga uwo Faxman cyangwa abandi ntabwo ari gutyo bafana ariko oya ntabwo ndi umufana bro ariko rero ntabwo ndi umufana ntimukazajye muvuga DJ Adams ko ari ugira negativities gusa abanyamakuru hafi ya bose bo mu Rwanda ntabwo nemereye gutekereza ibyanjye bakunda kugira ibintu umva musobanurire ibyo nta kibazo rega buriya gutanga itekerezo kerekana bitagenda ni sawa ntari ariko bibaye too much biba bimana hari too much kandi ndimo kubibwira uwo muntu we ku giti cye uwo muntu nabwiye ko nandirimba agira nago nabivugiye kuri radio ku giti cye se kuri YouTube nago ari muri rubanda sinago twari turi kumeze none se haho nago bivuze nyine niwe bakuzanye muze kuvuga uravuze ngo umugani wo mu Cyongereza uvuga nguki nitubisubiremo yavuze nabi cyane none se ranchaka icyo uyu muniga yavuze nabi cyane ibi ngibi bari umva abantu muri hasi nimugagire ibintu gusuzugura umuhanzi bro ntago ari byo mani ntago ndi umufana ntago ari ukuvuga ngo ndi umufana bro duha agaciro umwanya umuntu yafashe amajoro yaraye tubitesha agaciro ngo ntago ari umuhanzi Faxman reka ngwereke nawe ntago uri umunyamakuru nawe ntago uri umunyamakuru ubyumve unabyemere nta bunyamakuru bwawe niba umaze imyaka 52 ukora ibintu nta muntu umwe wahinduriye ubuzima nta muntu umwe weretse ko ibikorwa by'ingo kuki mu mafakti ari kuzana kabari nimba uri mukuru uri kumva DJ Adams yavuze mu Cyongereza ati when stupidity is considered intelligence when stupidity is considered patriotism it is unsafe to be intelligent yes when stupidity is considered patriotism it is unsafe to be intelligent it means what ni Cyongereza msaza yavuze ngo nukuvuga hano ko turi abanyarwanda nukuvuga ko mu Rwanda muri uwo mugana ashizemo iningiri n'icyembe vuga munsobanurira ibyo bintu ni ibiki kugira ngo mpite nzanyuzanya nawe neza reba DJ Adams ubaye umugabo wa mbere ku isi numvisha uvuga nabi kuva nabaho ntabwo ari byo wabivuze ibyo ngibyo ariko it's okay uwo mugani aciye awuciye mu mahamba kuki mutumva ariko bivuze no umuntu wabivuze ni imvugo ni ijambo ry'ubwenge ry'uwitwa Isaac Asimov ni wari ubwenge ni watari ubwenge I don't know ubwo rero abivuze mu mahamba none ubizanye hano kuri Amaji wacu w'inyarugenge for what nago nabivugiye Amaji nta n'umuntu nigeze mvuga ni mwebwe mwazanye Amaji turimo kwiganirira hano Amaji nago ibintu byose yavuga nago yakura indirimbo naririmbye ngo ndimbwa nta gitutsi wantuka
urukumva we ntabwo njye ntukanerega ngo kirenge arundi natutse none se ninde wakubwiye ngo uze kutwigisha amagambo y'ubwenge nanjye nange iby'ubwenge wansanze hano abafana bawe barakuzamura aho uzamuka wansanze hano barakuzamura iyo butamenywa na bose cyangwa utazi ubwenge yashima ubwe nabushime mu cyongereza utekereza ko umuntu ushobora kunkura hano keretse jewe ubwanjye mbishatse cyangwa wanshizeho akankura ni ibyo byonyine ariko Imana yagukura Imana yagukura n'abamodereka bafite uburenganzira it's okay ntuzongere ariko ntabwo bikwiye ko bakujyana kubera ko turimo kuganira ashaka ko manuka ndamanuka nta kibazo ubundi niyo mpamvu ubona dufite abantu 300 abanyarwanda bakunda itiku